twarimo nanone kugasusuruko TV, urubuga tumaze kumenyeraho ibiganiro cyane cyane byo kugurana, ntabwo mbyita kwigisha, guhugurana buryo ki batekamo amafunguro agiye atandukanye. Ni muri urwo rwego rero uyu munsi nabategura ikiganiro cy'uburyo ushobora guteguramo ibintu biruta n'inyama kuryoha. Nabyita ni ibishyimbo ariko abenshi babyita amashaza y'abakire, ariko ni ibishyimbo by'umweru. Ni ibishyimbo by'umweru, muri kubibona. Kubiteka bwo ni ukubiteka bisanzwe, warangiza iyo bimaze gushya ubu twabitetse ari bibisi, birashya bimeze kuriya, noneho tugiye kubiteka tubitekanye na karoti. Mbereke uburyo cyo ushobora kubitekamo, ariko ufite n'ibishyimbo ibingibi bisanzwe nabyo nta kibazo, niko wabitegura uko ngiye kubereka. Uramutse ufite ibishyimbo bisanzwe ushaka kubiteka neza kugira ngo ugire icyo birisha kigiye gitandukanye. Rero ngiye nitwa Josiane Iradukunda, ngiye kubereka uburyo mbitegura nifashishije ibirungo biboneka cyane, byoroshye kubonwa, bitagoranye. Ndaza kwifashisha inyanya, nifashisha ibitunguru bisanzwe, igitunguru gisanzwe cya onyo, nifashishe sosi tomate, nifashishe umunyu na karoti n'amazi n'amavuta byonyine nta kindi. Muze rero kureba uburyo ki mbitegura, ni ifunguro ryihuse kandi riba riryoshye cyane. Reka dutangire mbere kuko mbitegura. Reka dushyiremo amavuta mu isafuriya, utuvuta dukeya turi bukoreshe, duhite dushyiramo igitunguru. Kadushyiramo igitunguru, turahita dushyiramo na karoti zose. Tugiye gushyiramo kimwe cya kabiri cy'akayiko k'umunyu, ubundi tuyinyanya. Tugiye gushyiramo n'utuyiko tubiri twa sosi tomate. Noneho tugiye gushyiramo utuzi dukeya kugira ngo tuze gushyiramo bya bishyimbo byacu. Sosi tomate yahiye neza kuko ikunda gushirira, ntabwo yashya tukiri kugaraguramo ngo ibishyiye neza. Noneho tugiye guhita dushyiramo bya bishyimbo byacu kugira ngo bize kugufata irangi neza. Ibishyimbo byacu bimaze gutungana, murabona ko byabize na ya sosi tomate yahiye. Bitewe n'icyo uri bufatishe, urabyoroshya cyangwa ukabikomeza. Nshaka nabyumutse ariko ngiye ndibuze kubyoroshyamo gutya gakeya nk'uko muri kubibona, kugira ngo nze kubifatisha umuceri kubera ko ari byo ndi bubifatisha. Niyo mpamvu ariko uba utari bubifatisha umuceri, wabyumutsa nyine uko ubishaka. Mwakoze kubana natwe rero muri iki kiganiro cy'uburyo ki ushobora guteguramo ibi bishyimbo bimeze gutya bisa nk'amashaza. Imana ikomeze ibarinde, namwe muzabitegure murebe ukuntu bimeze biryoshye. Iyo ugiye kubigura urabaza ngo ndashaka ibishyimbo by'umweru, umweru gusa utavangiye n'ikindi kintu. Biba bihari mu masoko mwabibona kandi biraryoshye cyane, bimeze nk'amashaza. Imana rero ikomeze kubarinda. Njyana Josiane Iradukunda wabagezagaho iki kiganiro. Wowe utarakanda subscribe ikande, ushobora kuba uhageze uri mushya kuri channel yacu, tugira ibiganiro byiza. Imana ikomeze ibarinde rero, mugubwe neza, bye.